barazifunga se ahubwo ziri ahari ziranarengana yaba bafunga izi nsengero ziri kwigisha ubutinganyi kuko izi nsengero ahantu zigiye kutugeza kiliziya wapi pentikote eperi wapi ahubwo hagiye kuba handi madini ashingiye no ku butinganyi iyo ubona umuntu yemera akaza akihandagaza ati kiliziya yakwiye kirazira kiliziya yakwiye kirazira kubana muri abagore uburi ni rya jambo nyine rivuga ko kubana muri abagore nta kibazo gihari kubana muri abagabo nta kibazo gihari indwara nyinshi niho ziri gukomoka none se ukumva ko umuco w'abirabura utari gutakara kuko urebye ukuntu abantu bari gutwara amada uratwara inda ntabwo watinyuka uri umubyeyi ngo ube wabwira umwana uti wacyana we iyo nda wayikuye hehe wayikomoye hehe ngo ube wahamagara nyirasenge ngo ube wahamagara nyina wabo mumushikamire mumubaze da kumukubita byo ntibyemewe ntibyemewe n'ubundi byo biba byararangiye ariko noneho no kumubaza rwose abantu basengera aha ku misozi mbona mu mayira he hose no kumubaza ngo ntabwo byembe ni ahubwo nibyo bimitse nibyo mbona bigiye kubaho hagiye kubaho abana batagira base bagiye kuruta ababyarwa na base pe njye ko ndi kubireba hano imbere ndi kwareba nabi reka ngusuhuze kandi ngushimire abakurikiye ukwezi tuvugurikiye uri hirya no hino mu rwanda n'abadukurikiye bari mu mahanga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi uyu munsi uri kumwe n'umusaza we yivuga yuko ari umuhanuzi ngo ni umuhanuzi w'ibizaba imbere ariko kandi akavuga ko ari umuhanuzi utemera ibijyanye n'amadini ndagira ngo wenda mbanze mwakire hanyuma atubwire ibijyanye n'ubuhanuzi bwe ndetse n'icyo abishingiraho n'icyo ahera wiyita umuhanuzi ariko kandi anatubwira uburyo avuga ko ari umuhanuzi ariko atemera iby'amadini njye nitwa Boniface Macabari ubwo rero njyewe ibintu by'amadini iyo urebye kure ukareba ukuntu hambere isi yari imeze n'abantu n'umuco nsigaye mbona amadini atuyobya cyane gute impamvu atuyobya ni uku nguku hahozeho insengero umuntu akagira urusengero asengeramo akagira se wenda da uko bagiraga icyumba bagiye gusura wenda ahantu abarwayi ariko ubu ngubu iyo urebye ukareba abagore ukuntu birirwa bambaye ubusa mu mazi muri iki gihe ku manywa y'ihangu abana bakabashyira ku nkombe z'imigezi bakajya mu mazi njye mbona ubwo ngubwo umuco uri gutakara ibyo bikorwa n'amadini byose ni amadini ubu noneho hari amadini yaje utazi n'amazina hari amadini yaje atagira insengero baherutse kugenda bagiriya aho numva ngo ahantu abaturukiye bakorera mwamenye ibyabayeyo byagenze gute baragiye hari urutare bajya gusengeraho barurira bageze ngo barurira ngo bajye kurusengeraho uhanutse ubwo ngo imana ntabwo ibimwemera uwa mbere yarahanutse arapfa babirukanye ejo bundi rero haguye uwa kabiri ibyo bintu mujyamo bimenya ko umuco watakaye ko amadini asigaye muri za nyabugogo no mu nzuzi hehe aho urusengero uhari batakizemera bamaze iminsi nk'iminsi bazifunga barazifunga se ahubwo ziri ahari ziranarengana yaba bafunga izi nsengero ziri kwigisha ubutinganyi kuko izi nsengero ahantu zigiye kutugeza kiliziya wapi pentikote eperi wapi ahubwo hagiye kuba handi madini ashingiye no ku butinganyi iyo ubona umuntu yemera akaza akihandagaza ati kiliziya yakwiye kirazira
kiriziya kuye kirazira kubana muri abagore ubwo ni rya jambo nyine rivuga ko kubana muri abagore nta kibazo gihari kubana muri abagabo nta kibazo gihari indwara nyinshi niho ziri gukomoka none se ukumva ko umuco w'abirabura utari gutakara iyo urebye ubona bizagira izihe ngaruka ingaruka bigiye kugira n'izi ngizi none se wa muyobozi we koko urebye ukuntu abantu bari gutwara amada uratwara inda ntabwo watinyuka uri umubyeyi ngo wabwira umwana uti wacyana we iyo nda wayikuye hehe wayikomuye hehe ngo bahamagara nyirasenge ngo bahamagara nyina wabo mumushikamire mumubaze dakumukubita byo ntibyemewe ntibyemewe n'ubundi byo biba byararangiye ariko noneho no kumubaza rwose abantu basengera aha ku misozi mbona mu mayira he hose no kumubaza ngo ntabwo byemewe ni ahubwo nibyo bimitse nibyo mbona bigiye kubaho hagiye kubaho abana batagira base bagiye kuruta ababyarwa na base pe njye ko ndi kubireba hano imbere ndi kwareba nabi iby'abana batwara inda se bizanywe n'amadini kera ntibyabagaho kera byabagaho ariko byabagaho byitwa ishyano kera byabagaho byitwa ishyano yewe nanjye nubwo ntafite imyaka myinshi ariko imyaka 68 ntabwo ari mike ntabwo ari mike rwose hahozeho amarohero baroheraga aho abantu yewe mu bihe byashize iriya mu ndorwari niho naho nambukiraga kwa basebya wa nyirantwari ujya umumenya basebya wa nyirantwari basebya wa nyirantwari nyirantwari ni umuntu wari watwaye ni umukobwa wari watwaye ikinyendaro bajya kumuroha hariya kuri rutangira iyo ngiyo mu ndorwa ku rugezi noneho bamuroshye abatwa baramurohora ahabyarira uwo basebya urumva yavukiyeho si umuryango wamuteruye izina ariko n'abamuteruye izina abo batwa yavukiyemo bamwise basebya ubu ntabwo twavuga ngo nibabarohe ntabwo twavuga ngo nibabafunge ariko se no kugira ngo bajye no mu itorero ryemewe rifite umuco rigendera mu muco nabyo ngo ni icyaha nimba ubibwiye umwana ngo arirukira kuri ribu urumva umuco utatakaye nkamwe ibintu nk'ibyo wenda muvuga ko munenga amadini mwe mubona ibijyanye n'umuco hakorwa iki byagenda gute reka ntabwo burya tunenga n'amadini cyane ariko icyakorwa ahubwo ni uko n'ubuyobozi ubwabyo bwareba kure n'abanyarwanda ubwabo bakareba kure bakareba imico yahozeho n'uko byari bimeze kuko umuntu ajya kwiga bakiga kwa padiri akiga imyaka 6 akabona kubatizwa none ubu ngubu kwa padiri ntabwo ntibakihayoboka ayo madini rero niyo mpamvu njye mbona amadini agiye kudusenya none kiriziya ivuga ko ariyo ivuga ko yakwiye kirazira ye nubwo yaje avuga atyo yaje avuga ko kiriziya yakwiye kirazira ariko ufite umuco nyarwanda ntabwo yigeze abyikiriza ntabwo yabyemewe biriya ni ibikomoka kuri ba rehopora abo ngabo baje babibeshyaho muri kongo ngo kiriziya yakwiye kirazira kiriziya yakwiye kirazira se njye kuryamana n'umwishwa kiriziya yakwiye kirazira njye kuryamana n'umwana mbyaye ko ndeba ari byo byeze uwabyakiriye mu rwanda ni uwuhe ko bari gushuki ku ngubu ukundi kweberwa ko turi kweberwa ibintu bibarimo byatuyobeye rwose none ubuhanuzi bw'abanyamadini bwemeraho iki buvugaho iki bahanura bavuga ko babyeretswe n'imana byo ntabwo byemera ahubwo ni nabyo ntemera rwose ko biri kose
nanjye rero nige kugira nk'uburyo bwo gushaka duhere nko kwicyo ngicyo nsengero usanga bakubwira ko umuntu kugira ngo ashake yari ukagenda bakamubwira bati kwa guhanuriye kuri ari w'Imana yakugeneye ntago we ntago mu banyamadini benshi akibaho uburyo bwo kurambagiza nkuko kera byagendaga niho n'umucyo utakariye rero none se ndakubwira ngo nitwa Ziraga Charisi nabatijwe ababyari nabo banyigiye ariko naje gukomezwa ruko nange niyigiye none ubu ngubu rero kuvuga ngo umuntu agiye gushaka nuko n'ugusenga none abantu bakaba barabuze ukuntu bakorana n'uburaya n'ibindi byose ahubwo se bavuze ko noneho umugabo ari kuba ari kumwe n'umugore mubyaranye ishuri shatenye wa mugore akajya gusengera aho ngaho ku mabuye niyo ngiye ku mazi noneho hakaza kuboneka ngo uw'Imana yabahuje bakamusengera bakamubwira bati dore madamu baturiya ntabwo ari umugabo wawe uwo babyaranye wa wundi babyaranye rwose ahubwo banasezeranye ati uriya ntabwo ari umugabo wawe rwose bati dore umugabo wawe nguyu w'Imana ikweretse uriya niwe wari umusambanyi ahubwo umugabo wawe ni uyu nyamara abagore bari kugenda bari gusenya ingo mu buryo bugenze gutyo none se iryo ni idini ubwo ni ubuhanuzi ubundi umuntu akaguhanurira ati nyamara rero ugiye kuzabona imodoka rwose turi kureba imodoka imbere yawe uramutse wihannye ukihana iriya miryango wari urimo ukayivamo hariya bajyaga no gusengera ngo kizirindi ukayivamo ukihana ukamaramaza rwose ukaza ukamaramaza ati dore ngiri imodoka n'umugabo ngibiriya biri hariya yewe wa mukobwa we uri mu biki hariya ahantu uri rwose nta kigenda ahubwo ngwino dore umugabo nguyu ntabwo urarangiza neza biruta abonye umugabo ufite imodoka nuko wa mukobwa nimba harimo umusore wazaga ku aho mu rugo bakamuha agatere ubwo birarangiye umugabo aragiye kumukura mu bihuri iyo ngiyo mu butayu mu butayu niho hariyo abagabo niho hariyo abagore mwe ko muvuga ko muri abavuzi gakondo ariko mu byo mukora musezeranya abantu harimo wenda n'ibindi bashobora kugeraho ubwo mwebwe ntibyajya muri uwo mujyo aya twebwe ntaho bihuriye twe ntaho bihuriye rwose twe tugendera ku mucyo gakondo w'abanyarwanda nta n'uwo nshobora gushuka ngo jya ahangaha ngo jya ahajyaha ujya ahubwo aho imana y'abantu ikuyoboye ni naho ujya kandi ni naho iba yarakurebeye ariko ntabwo twebwe twemera ko umuntu ajyaho bamurebeye ararambagizwa agashimana Isa akabimenya ise wabo akabimenya nyirasenge akabimenya nubwo bavuga ngo kiliziya yakoye kirazira ariko twebwe turacyagendera ku mucyo rwose hari abavuzi gakondo mwemera imana mukanasenga turayemera tukanasenga rwose ariko twemera imana nyamana ntabwo twemera imana z'ibyurira isi dufite imana yaremye isi n'ijuru n'abantu n'ibiyiriho ariko nta izindi mana ntabwo tuzemera rwose iyi myuka yose wumva izabivuze ngo ifite imbaraga ukundi ntabwo twebwe burya ntabwo tubyemera twemera imana nyakuri mbese muri make navuga ko ari imana Yehova ibiri inyuma yayo ntitubyakira ibyo mukora rero mu bantu mwakira mubikoresha izihe mbaraga mwebwe ubwo twebwe tubikoresha imbaraga gakondo n'ibimera dukoresha imbaraga gakondo n'ibimera tukavura abantu
tukabagarura ubwenge nabo batangiye kuyoba ugasanga turabagaruye tu nk'abantu muyobora cyangwa se mufasha ubwo ni nk'abafite ibihe bibazo none ko bitandukanye kwaba ari byinshi ibibazo biriho muri iki gihera wenda ushingiye ku bakunze kubagana hari abakunze kutugana ariko twebwe abakunze kutugana n'abantu babishakira akazi nk'abantu babishakira akazi ariko hariho n'abajya gusengera mu barungi bakaburiza inzoka ugasanga naho bakoraga baraharetse n'uwari wubatse urugo araruretse n'uwari ugize ate abona usanga batuyoboka tukabakuraho iriya myuka mibi baba barabashyizemo yo mu madini noneho rwakabaho aba tuba twishakira n'aba ngaba nyine baba baragiriye nabi bakababuza gushaka bakababuza kwigira mu mahanga iyo ngiyo ngo bikomereze amashuri bibonere akazi bagire bate abo ngabo nibo tuyobora tukabashyira mu nzira nziza tukabakuraho ibibi byose bibariho kandi rero umuntu urese kuva kera hahozeho umurozi nk'uwo baroze turamurogora ubumwe izo mbaraga mukoresha ubwo se ko numva mwera kubikora nk'abanyamadini oya hahuriye n'amadini rezona kuko nabo baraza kuvuga ati ufite imyuka mibi umukobwa wabuze umugabo turamusengera tumuvaneho iyo myuka mibi baramusengera bamuvaneho iyo myuka mibi bamusengera barihe bamusengera muri uru rusengero bakamukuramo iyo myuka mibi cyangwa bagiye kuyimuteza hariya kuri uriya rutare bari guhanuka bagapfa mbese niho baba bagiye kubasengera maze bakabona abagabo mwe mu bigenza mute rero twebwe hari abaza hano baragoswe na za nyabingizi iwabo urabona ko hari abantu kera hahozeho umuco nyine uko abantu baterekeraga bagasaba igisindi nk'ubu ngubu imvura yabuze bagasaba igisindi imvura ikagwa noneho ubwo ubungubu rero ntabakibishoboye n'intambara zagiye zibisenya bamwe bagapfa batazi n'uko bene babo basabaga uko nguko iyo baje rero ntabwo tubasubiza muri uwo mucyo ngo ntibajye guterekera ariko ibyo byose biba biri kubokama tubibakuraho akajya gushaka ari uko avuwe n'ubundi ibyari byaramugose ari iby'iwabo cyangwa se akaba yarazinzwe n'abaturanyi be hari ababi babona umukobwa runaka ari mwiza bakavuga ngo turiya agiye gusabwa agiye kugira ati bakamuzinga ibyo ngibyo tukamuvura muri ubwo buryo ariko twe ntacyo tuba tumwigishije ajya gukora kugira ngo akunde abone umugabo cyangwa se iyo modoka none abakunze kubagana wenda nk'uko uvuze ibibazo baba bafite muri rusange kugira ngo dukurikire abyumve ni nk'ibihe hari abarwayi hari ababa barwaye umubiri hakabaho n'abarwayi rero ibibazo nk'ubu urabona hari umuntu bemerera bakavuga bati wowe uzajya mu bufaransa cyangwa uzajya hehe ariko byanze bikunze ntajyeyo da bitewe n'iki bitewe n'impamvu runaka iyo aje tureba impamvu ye ubwo ni imwe bitinyutse nyine urabona nimba hariho nk'umuntu ukubatse ku gahanga wo muri ba bakurambere nakubwiraga ba kera ariko weho ubu muri iki gihe abiki gihe ntibaba babizi iyo aje rero tukareba tugasanga hariho iyo nyatsi ikomoka ku muzi mubi wabo cyangwa se bamuteje urumva tukimuvuraho iyo nyatsi n'ibindi byose byari byaragiye bitsikamba aragenda akabona rwose birakize nimba ari aho bari baramwemereye kujya akajyayo nimba ari uku akazi akakabona nimba ari ukugira gute ariko hariho n'aho ushobora kujya gukora akazi iminsi ibiri ntuyimareyo kubera zanyatse nk'izo ngizo zikomoka ku bakurambere banyuma baba batazi noneho ugasanga barabokamye rero umusore ukabona agize imyaka 40 mirongo itanu ntashatse ngo yarifashe ahubwo wazajya kubona ukabona
ukabona yibanira n'undi musore rwose ba bameze impara baraho ngaho ba se biri nabyo uvuga yuko ari imyuka mibisa nabyo ibyo by'abasore babana n'abandi basore iriya ni imyuka mibi ariko bashyirwamo n'amadini pe amadini yaje arega umuntu azahari yakikiye bibiliya ukabona yaremerewe mu nzira ari kugenda na bibiliya yaremerewe ariko nta n'ijambo ry'Imana na rimwe ririmo we agiye kuvuga ahubwo ibyari buvuge bimurimo ibyari butekereza ari bushyire mu bantu bibarimo ariko rero kugira ngo bamwitabe aragenda akikiye bibiliya yanigirije na karuvati niba mubona rero abakobwa sinakubwira sinagira ati nimuze mbereke abakobwa b'inaha mwese mwagumiwe dore imana yanyu iri hariya kuri ruriya rutare mbona ariko ahantu hari amabuye menshi ariho bajya gushakira niho batwara n'abo bakobwa reka nayo mada bakayakurayo none se wa munga ni uwayibuze urumva batanayihahiyeyo urumva atari amadini ariko tuyobya hanyuma ubona none amaherezo yabyo y'ibi by'amadini ubona ari ayahe amaherezo y'amadini amaherezo y'amadini aho mbona ni ukugeza isi kure aya madini arageza isi kure ngewe rwose iyo ndebye nkareba hariya hirya hazaza urabona abantu barajya gusenga agahera ku wa mbere agenda akageza ku itariki agahera ku itariki ya mbere akageza kuri 30 uwo muntu ari kujya gusenga ari kuza akarya kandi akanywa ureba uwo mwana bari kujyana uri kwigishwa uwo muco biraheruka ikizi ni inzara n'indwara nyinshi zirakomoka muri ubu butinganyi imbere hariya hazaza rweze ubu ngubu abahinzi basigaye ari bakeya ku banyamashengesho ushobora kugenda mu nzira urimo nko kwigendesha mu nzira nibura bijya kugera saa tatu uhuye n'amadini nk'icumi yose atandukanye kandi afite insengero hirya mu binani na hehe abo bantu badahinga ahubwo bakaba bari kwigisha iby'ubutinganyi se imbere aha hazaza ngewe inama nabagira kugira ngo uhere ku itariki ya mbere basenga ugeze ku itariki ya 30 ubanze utekereze aho ujya n'aho uzajya imbere hariya hazaza kandi nyamara buriya dutunzwe no gukora abanyarwanda dutunzwe no gukora mwa bantu iyo mpano ugiye gushaka hariya ukwezi ukazagera igihe uburara ukazagera igihe ujya gusabiriza ukazagera igihe usambanira ibiryo ukazageza igihe usambanira sunzi ibyateye byitwa bimeze nk'imitsima y'amasaka hariya mu nzira njya mpura nabyo mu ndobo ubu rero umukobwa asigaye agenda akagarama hariya bakakimuha nuko akagarama nuko bagatera amada nuko agahaguruka akagenda ngo ni imbada none se ko arangije icyumweru adahinga akaba arangije icyumweru ntawe yajya gukorera agafaranga mwa bantu mwe mwabayobozi mwe ubwo buriya mwebwe murabona murera mugasanga biri kugana hehe ubwo abantu batangiye kubyara abana bavuka mu mbada none se bwakeye mu gitondo yagiyeyo mu misozi ari gusinga avuyeho saa cyenda saa munani akeneye iyo fanta arayibona ate adatwaye yanda iyo mbada arayirya ate adatwaye yanda twebwe rero icyo inama twabagira ni uko bagarukira ba se na ba nyina abagifite umuco bakagaruka tukabagira inama y'icyo bakora tukabagira inama y'imibereho tukabagira inama y'iyo myuka mibi izo nyatsi ubu se ni ukuvuga ngo ashobora kuza ahangaha wenda akavuga ati ariko muzehe mfite imyaka 25-30 inti ati koko ko nta numva zizina cyangwa se na nurimbajije ntibyajya kugira ngo biratungana nkabona sunzi ikibyishye nkabona abandi bamutwaye nzabigenze ni tuvuge ko hano ashobora kuharenza 30 yaje kumbaza icyo kibazo
narakimukemurira ngo asubire mu mirimo yiwe akore adahereye ku itariki ya mbere ajya gushakira umugabo mu Rutare ngo ageze kuri 30 koko nibaze nibaze tubereke inzira abanyuramo nta n'umukobwa udakwiriye gushakwa n'umwe ubaho ahubwo nibaze turere ako kantu kakazitizi naza hano rimwe akahamara iyo minota 30 maze akagenda kigira mu mirimo ye n'akazi ke kandi akabona n'icyo yari akeneye cyatunganye azasanga rero nta gihe yatakaje ariko abanyarwanda benshi kubera guta umuco turi guca n'akazi ndabona njyewe imbere hazaza hari atari heza rwose mwe ntabwo ariko mubibona ubwo tureke n'abandi baza kuduha ibitekerezo kuko wabyumva n'uko wabitekereza muzeye numva nagushimira umwanya wawe ndetse n'ibitekerezo wadusangije ubwo nandi uratubwira uko wabyumva n'ibitekerezo bitandukanye baduha muri komantere muzeye wakoze tugarukire rwose niba tugarukire baje mu muco ubusanzwe abantu banzi benshi cyane banzi kugabundi fasi macabari bitewe n'uko hariho n'abagenda bibeshya bagatanga nomero yanjye ahantu noneho ugasanga barishushanya ahubwo nazajya kubona nkabona bangezeho bafuragira bati yewe we bati aho twagiye habiri hatatu hose batubwira ko ari bo kandi atari we bajye bagerageza nomero njyewe nitangiye aba ari bo bakoresha babyumve neza ni 0 7 5 6 7 8 1 andukana na babandi babeshya ababona ishwadil bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubu ushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na New Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si bigusa kuko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na New Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe New Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe kabye inzozi zawe ubumwe muri 75 million z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira bo France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka azahora iteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabove France zibakorera byose kugeza mubonye visa ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabove France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kirabove France ton plus beau cadeau